maze igihe ukwamburwa ijambo mu muryango. Imana impaye ubutumwa bukomeye. Ndagira ngo mbubwire wowe ugiye kunkurikira. Ndagira ngo nkubwire wowe inyuma y'ibyakubayeho. Kandi ndumva ibihe byiza biri gusuma hirya. Retomanda laza mangotiriwa zetala afekidre hari ibintu biri inyuma hari ibintu biri inyuma haleluya uviri yahano mpa ubutumwa bwawe igihe cyawe kigiye kugaruka watunguwe n'igihombo Ora tashaba ndefole deko telebo sase edefode ugiye kuva ku icyo gisasiro ugiye kongera kubona ishema rigarutse cyangwa kikaziguha ariko igihe urimo cyagutwaye inshuti cyagutwaye imiryango agahinda gakomeye n'uguhindukwa n'abo wizeraga ko bakakugiriye neza byarababaje ibi ndabivuga nkumva mbaye nkuriranye nawe nkurikije amateka nari nkuziho wisanze mu gihe cyagutunguye agahinda wumva ko kakwishe wibaza yukuri wenyine ariko ndagira ngo nkubwire amaboko agiye kuza kuguterura mwuwo mubabaro ndagira ngo nkubwire amaboko agiye kukurwanirira Ala pole fole da wilimo ndabona abantu bakugarukira ndabona abantu bari kuzahuri ndabona indwara yawe yatumye abantu baguhunga ndabona igiye gukira abantu bakongera bakagushakaho ubushuti igihe cyakubereye umwarimu igihe cyarakwigishije wabonye ukuntu abantu bahinduka mama ese wabonye ukuntu abantu bahinduka papa Seba waruri mu gihe cyo kumwara waruri mu gihe cyo kuvugwa waruri mu gihe cyaguteye isoni waruri mu gihe wibaza Irembo Ryera TV Irembo Ryera TV Ndaga ngo niki gikurikira ikindi ari kumva Imana ileto samenegrai ikije gutangaza igihe kigiye gusimburana niki Sinzu kubigenza Sinzi nukubikora Icyo nzi nuko Iyo utegetse biratungana Hari ukuntu ubikora Iyo utegetse biratunga igihe cyawe kigiye kugaruka watunguwe n'igihombo ora tashaba ndefole deko telebo sase edefode ugiye kuva ku icyo gisasiro ugiye kongera kubona ishema rigarutse Dore abantu baragusabanyije bakuvuga nabi ahantu hakomeye bakuvuga nabi baraguteranya ariko nagira ngo nk'ubuhanuzi bukomeye nkubwire ngo otarabinefo dore urahamagawe ugiye guhabwa agaciro kawe ngo utazagira icyo utunga dore ubwenge bwawe barabutwaye Dostala alabira asto enebi nifo kidarawa. Zelemi nilago. Retashara ba andoteki enebote fokire. Ibijawe bihora makavuyo gakomeye. Kubera imbaraga zibi inyuma. Ariko imanije kunyura nyigihe. Tangariza imbaraga z'umwijima. Uzibwire ngo icyo gihe kirarangiye. Tangariza ile topa alazerebini ibikuhi kubibwire ngo icyo gihe kirarangiye
Irembo Ryera TV. Irembo Ryera TV. Duhawe umugisha nanone wo kongera kubana namwe, ariko kandi tunashimye cyane ko mukomeza kugaragaza ko muri uhagararanye natwe muri uyu murimo mwiza dukora. Ikindi tubashimira ni uko tubonamo twandikira, tubonamo mbega tubona ibimenyetso byinshi byerekana ko muri kumwe natwe. Nk'uko bisanzwe rero mudukurikira ku mbuga zitandukanye, udukurikira kuri kugusengarwa, aho rero ni cano ushobora no kugenda ugasura, ariko kandi by'umwihariko mukankurikira ku Irembo Ryera TV. Rero aho hose ushobora kugenda ugasangayo ibiganiro turimo twubaka ubwami bw'Imana. Niyo mpamvu rero tubashimira, ndabizi abantu bari kure mwese mugerageza kutwandikira mutubwira ko mukomeza gukurikira inyigisho zacu. Uyu munsi rero tugiye kuvuga igihe cyo gusanwa n'Imana. Kubera iki ngiye kuvuga icyo? Wabaye mu gihe cyo kwangirika kugeza ubwo umutima wawe umera nkaho ushwanyaguritse, ukibaza igihe urimo n'icyo ugize. Hari keya nyinshi wabuze, ariko Imana ishobora kuguha ubuzima bwawe bukongera bukaba uko bugomba kuba. Kuki mvuze gusanwa n'Imana? Twasenwe n'abantu, ariko Imana ije kudusana. Kandi kindi ibyatwangije ni byinshi. Birashoboka ko ushobora no gusenyuka uri mu rusengero, birashoboka ko ushobora no gusenyuka uri mu kazi, birashoboka kandi ko ushobora gusenyuka uri no mu rugo wawe. Inyundo zose zisenya umuntu Satani yazibitse hafi yahamwegereye. Ndashaka kuvuga iki? Inyundo yo kugusenya yaturuka mu mugabo wawe, cyangwa mu mugore, cyangwa mu mukorana mu kazi, cyangwa mu musengana. Ariko ubutumwa ngufitiye ni igihe cyo gusanwa n'Imana. Ola topene le bostante edrai. Ni igihe cyawe cyo gusanwa n'Imana. Kuki nje kukubwira ngo usanwe n'Imana? Reka dusome ijambo umubwiriza yanditse, we yasobanuye uko igihe kigenda gikurikirana. Ndagira ngo igihe kere kugutungura, cyangwa ngo kigutere ubwoba, cyangwa ko kigukanga. Nyuma y'igihe urimo hari ikindi gihe. Yandika mu gitabo cy'umubwiriza igice cya gatatu. Reka duhere ku murongo wa gatanu, ariko iyo uhereye hejuru arakubwira ngo ikintu cyose kigira igihe cyacyo. Umurongo wa gatanu aravuze ngo igihe cyo kujugunya amabuye n'igihe cyo kuyarunda, igihe cyo guhoberana n'igihe cyo kwirinda guhoberana. Sinzi igihe urimo, kuko igihe cyawe kigiye kikuranga. Hagiye hatonyangamo amarira menshi, ariko nkuzaniye ubutumwa bukubwira ngo ntabwo ariko bikomeza kuba. Igihe cyo gushaka n'igihe cyo kuzimiza. Reka nkubwire, sindinjira aho ushaka kwinjira, ariko igihe cyawe cyo kuzimiza cyakubereye kirekire. Kuko hari ibintu byaguhombeye mu ntoki, hari ibintu wagiye ubura kandi wabibaraga, kugeza nuko ubukwe bwawe bupfa kandi bwabazwa, ukabura inshuti zawe, ukabura ibintu byinshi. Igihe cyawe cyo kuzimiza cyagutinzeho, ariko ndashaka kugira ngo nkubwire ko ugiye kwinjira mu gihe cyo gushaka kandi ukabona. Igihe cyo kwimana n'igihe cyo gutanga. Abantu benshi bashobora kuba bagukekaho ubugugu, ariko ntabwo bufite, ahubwo hari igihe wabayeho cyo kwimana. Kandi n'igihe nawe cyari cyakwimye. Akenshi iyo wimye umuntu agira ngo wamwimye, kandi n'igihe cyatumye udatanga, ntabwo ari cyo gihe. Ndashaka kuvuga igihe cyo gusanwa n'Imana. Mwarasenyutse bihagije, ariko nkuzaniye ihumure. Otalaba ndelefode liwazere de kostrere. Akira ihumure, akira gukomezwa n'Imana. Ratoleze minidiwa retotaya alabe fosiminire. Ugiye kongera kubakwa, ugiye gusanwa, kuko washwanyaguritse bihagije. Umurongo wa karindwi, igihe cyo gutabura n'igihe cyo kudoda. Alala, nahangaha ashaka.
igihe cyaragutabuye kiragushwanyaguza umera nkaho utari umuntu abantu iyo bakubonye batangira kukwitiranya n'umusazi abandi bakavuga ati nuko ubura ubwenge yewe nubwiye ko wize ntamenya ko wize ariko tekereza ukuntu igihe cyakugize kugeza ubwo nabo mwiganya amera nkaho bakwise nayo ariko reka mbanze nkubwire imana ije kukudoda imana ije kukudoda gusirifire kuko umutima wawe warashwanyaguritse bihagije kuzaniye ubutumwa nyemerera ngo hanurire nyemerera nkubwire ibigiye kukubaho nyemerera nkubwire ibintu bigiye gutungurana mu buzima bwawe nyemerera nkubwire ngo ugiye gusanwa n'Imana igihe cyo gukora ku Uwiteka ku buzima bwawe ndimo ndumva kiri gusoma mu matwi yanjye nyamara suka ibintu byakunaniye byatewe n'igihe wari uhagazemo ibintu byakubera kubaha waberwa reka nkubwire igihe kiraza kikakwambura inshuti cyangwa kikaziguha ariko igihe urimo cyagutwaye inshuti cyagutwaye imiryango agahinda gakomeye no guhindukwa n'abo wizeraga ko bakakugiriye neza byarababaje ibi ndabivuga nkumva mbaye nkuriranye nawe nkurikije amateka nari nkuze wisanze mu gihe cyagutunguye agahinda wumva ko kakwishe wibaza yukuri wenyine ariko ndagira ngo nkubwire amaboko agiye kuza kuguterura mw'uwo mubabaro ndagira ngo nkubwire amaboko agiye kukurwanirira ala pole fole da wilimu ndabona abantu bakugarukira ndabona abantu bari kuzaho ndabona indwara yawe yatumye abantu baguhunga ndabona igiye gukira abantu bakongeraga gushakaho ubushuti igihe cyakubereye umwarimu igihe cyarakwigishije wabonye ukuntu abantu bahinduka mama ese wabonye ukuntu abantu bahinduka papa byakubayeho mushiki wanjye wabonye ukuntu abantu bahindura undi musazi ndashaka kugira ngo Imana ikuremere ikintu abantu batangare Ratosaya barado tini and the followers anegi in a tiribo retasha kitalawa zenedo e pole foriwa ugiye gusanwa n'Imana wabaye mu gihe cyo gushwanyagurika umeze nk'uri wari kutariho ndagira ngo nguhanurire igihe kigiye gusimbura icyo urimo igihe kigiye gusimbura ukirimo wari uri mu gihe cyo guseba wari uri mu gihe cyo kumwara wari uri mu gihe cyo kuvugwa wari uri mu gihe cyaguteye isoni wari uri mu gihe wibazaga ngo niki gikurikira ikindi ariko umva Imana iletosa menedrai ikije gutangaza igihe kigiye gusimburana n'ikindi sinzu kubigenza sinzi nukubikora icyo nzi nuko iyo utegetse biratungana hari ukuntu bikora iyo utegetse biratungana igihe kigiye gusimburwa n'ikindi gihe umaze igihe mu gihe cyo guta agaciro no kugateshwa umaze igihe ukwamburwa ijambo mu muryango Imana impaye ubutumwa bukomeye ndagira ngo mbubwire wowe ugiye kunkurikira ndagira ngo nkubwire wowe nkuviriye ahantu mpaye ubutumwa bwawe nkuviriye ahantu mpaye ubutumwa bwawe
igihe cyawe kigiye kugaruka. Watunguwe n'igihombo. Ora tashaba de fole de ko telebosa se e de fole de ugiye kuva ku icyo gisasi, ugiye kongera kubona ishema rigarutse. Dore abantu baragusobanyije, bakuvuga nabi ahantu hakomeye, bakuvuga nabi baraguteranya, ariko nagira ngo nk'ubuhanuzi bukomeye nkubwire ngo utarabinefo, dore urahamagawe, ugiye guhabwa agaciro kawe. Dore abantu bakuroze inyatsi ngo utazagira icyo utunga. Dore ubwenge bwawe barabutwaye. Dostala alabira asto enebi nifoki darawa zelemini lago retashala ba andoteki enebote fokire. Ibyawe bihoramo akavuyo gakomeye kubera imbaraga zibi inyuma, ariko Imana ije kunyuranya igihe. Tangariza imbaraga z'umwijima, uzibwire ngo icyo gihe kirarangiye. Tangariza ile topa alazerebini, ibiguhigu bibwire ngo icyo gihe kirarangiye. Resha kele bandle botaya ala wirebo nefole edekre yo mana uzaturinde kwiguye tugukorere dufite umwete we. Nagira ngo were kwibagirwa ibyo Imana igiye gukora ku buzima bwawe. Sinya sinya, ndabizi wahize imihigo myinshi wanga kuyihigura kandi wabonye uburyo. Ndabizi hari aho wateshutse inzira z'Imana, ariko ndashaka kukubwira Imana idateye nkawe. Urambura ikiganza cyawe ubwira Imana ngo Mana mbabarira, ndashaka kuba uwo wifuza, ndashaka kugenda nkuko ubyifuza. Bibiliya yatubwiye ngo hari igihe cyo gushwanyagurika. Twarashwanyaguritse kandi twashwanyaguwe n'abantu, twagiye twumva akanwa k'abantu kavuga ibintu tutatekerezaga ko twa byakavuye mu kanwa. Kubabazwa n'uwo wagiriye neza, gucumuzwa n'uwo wagiriye neza, kugirira neza umuntu akakwitura inabi, kugambanirwa n'uwo mwasenganye, kuvugwa nabi n'uwakakuvuze neza, batatiriye igihango. Ayo makuru tuyamenye, twarashwanyaguritse bihagije. Ariko igihe cyo gukora ku Uwiteka, Imana ije gusana umutima, kandi Imana ije gusana umutima wangirijwe ikoresha. Hari uburyo bw'ikoranabuhanga ryayo igiye gukoresha, igiye kukuremera igitangaza gituma bakugarukira, igiye kuguha agaciro, igiye kuzamura ibintu bikomeye mu buzima bwawe. Abantu benshi bemera ko ushoboye, ntabwo abantu benshi bemera ko hari icyo uzi, ariko ibyo byose byatewe n'igihe. Baguhinduye itapi, bagukandagiraho, bagukoreye inama zo mu ibanga, basabye ubuzima bwawe, ariko Imana iguhisha mu gihe, ikurindirije ikindi gihe. Ndashaka guhanurira ubuzima bwawe, mubwire ngo hari ikintu kigiye guhinduka, akiri humure rikomeye. Ikintu cyose kigira igihe cyacyo, biriya ni ibyacyo, ibyo ngibyo. Igihe kikugenera umwarimu uzakwigisha, ashobora kuba uwo muvindi imwe, ashobora kuba uwo musengana cyangwa mukorana, bariya bose bari abarimu bawe, ariko byose warabyize. Iyo Elifazi inshuti za Yobu iyo zimenya ko hari igihe kizagaruka agasubizwa agaciro, nabo baramubwiye kuriya mu Misiri
uri imbere abantu bagiye kuvanga iyo mbimenya utara kugaburiye ushonje weho azatungurwa n'ukuntu ugiye kumera ubukwe bwa mbere bwarapfuye ariko Imana ari imitegura ubwiza kurutaho umugabo wa mbere yaragiye ariko Imana ari imitegura ibyiza kurutaho icyo utekereza ko kitari hari ikintu kihishe inyuma y'ibyakubayeho kandi ndumva ibihe byiza biri gusuma hirya retomandalaza mangotiriwa zetala afekidre hari ibintu biri inyuma hari ibintu biri inyuma nzogera ku cyo yavuze nzogera nawe yambwiye kuko Imana atari umuntu ngwibeshye iyo ivuze biraba yategeka bigakomera niyifite ijambo rya nyuma kuri njye uzagera ku Imana yavuze ntabwo ibyo uri kunyura amari ryo herezo ntabwo ibyo uri guhura nabyo ari ryo herezo ndagira ngo fata umwanya wo gusenga kuko tuzagenda dukomeza tuzongera tugaruke ku gihe Imana igiye kukubaka kandi iragushyiraho amabuye ameze nka safiro Imana ije kukubaka ije kongera igusane kuko wasenyaguritse bihagije otepinelebo retasho bene wayote Mana ndagushimiye kugira neza kwawe ndasengera uyu muntu ndasengera uyu mugabo ndasengera uyu musore ndasengera uyu mukobwa ndasengera uyu muntu kugira ngo yakire impinduka muri iki gihe musengeye isengesho ry'umwihariko rikomeye ryigiza y'umugambi w'abadayimoni ku buzima bwe ndategetse ngo imbaraga z'abazimu zigende yakire icyubahiro gikomeye giturutse kuri wewe ngushimiye ko mbonye marayika haguruka ngushimiye ko hari ibintu mbonye ugiye kubaka bikomeye mu buzima bwiwe izina ryawe ndirishyirwe hejuru none n'iteka ryose mu izina rya Yesu amen amen komeza kugira ibihe byiza kandi ukomeze kubana natwe Imana iguhe umugisha amen